wagasoki menda mbere felicitation utsinze Kiyovu sport kuri mwe hari byishimo cy'umutima oya ni bisanzwe none se so ubwa mbere so ubwa kabiri se n'ubwa gatatu wenda okay sintekereza ko Kiyovu sport ari ikipe twatsinda ngo twishime kuko tubisubiramo nubwo twasubira mu macyo no munsi twabatsinda hakine nakongera ubwo ni rihe banga president mu koresha ntabwo ari byibanga cyangombwa no gutegura ikipe neza ikipe ikaza wende uyu munsi Kiyovu yashatse kwiha ibintu byo kuvuga kuko burya umuntu witwaye muko yaririmye indirimbo nziza Kiyovu ati muri iyo misozi yakure iyo kure nubuse vuga niba ni misozi yabyumba nibyo e burya iyo umuntu avuye mu cyaro akagira mu mujyi avuga amagambo menshi aratangira akavuga ati nabonye amagorofa mbona amamodoka mboni murabizi byo abanyacyaro byo bavuga ibyo bavugaga byose ntacyo twashubije twe twaberetse ko kubasubiza ni mu kibuga ko baravuga ntibakore burya rero izo nefe z'umunyacyaro ubwo byo kwita abanyamujyi babiveho nibibera abanyacyaro bajye guhinga ayo masombe yabo kuko n'ubundi mu misozi barahinga nibyo bari bavuze ariko twe tuzabafasha tuyagure tuyarye sawa president ikipe aho uboneye munsi nyuma y'uko Paul aje ikerekezo cyayo guhuza kwa bakinnyi nk'ubuyobozi murabibona gute antuka Paul n'umutoza mwiza kandi uko biri kose kugeza uno munsi ntekereza yuko dafite rezultambi ugereranyije n'igihamaze n'umwanya amaze ategura ikipe twibuka yuko Paul ataramara ukwezi amaze ngira ngo ibyumweru niba atari bibiri n'ibitatu icyo ni igihe gito cyane kumutoza kugira ngo abashobora yashyira filosofiye mu bakinnyi ariko kugeza uno munsi nda Felicita Paul ndetse na Sasha na coaching staff akazi gakomeye barimo kugenda bakora ntekereza yuko petit a petit tugenda tubabeza kandi ndatekereza yuko dufitemo imyanya itanu nitwongeramo abakinnyi cyane cyane muri sector offensive ndetse n'abamiye na creative midfielders ntekereza yuko kubakinnyi bari recommended tuzashyiramo muri phase retu tuzakora byiza kurusha njye reka ngaruka inyuma umenya wa mugani wawe amagambo y'abayovu none hashize ivuga nta kuko niba nibuka neza n'inshuro nkenye eshanu kwa zirenga umutsinzi kandi zihekeranye bigeze kudugwaho rimwe nabwo ba arbitre yaduhaye ruje ku minota 15 wa garidiye kandi nabwo tubari imbere n'igitego ubwo rero ntekereza yuko Kiyovu izagerageze ntabwo ari ikipe mbi ariko nanone ntabwo ari ikipe wavuga yuko iteye ubwoba gasoje aho nabibone ko Kiyovu ari underdog ntabwo yatwara igikombe mwabonye kunganya ikipe ikagenda ikavuza amafanfare ikipe iri serious iranganya ikishima twebwe twanganyije na sane ziturarira bera no tubabaza cyane ariko ikipe ivanga urashaka igikombe iranganya igaserebura it is an underdog team yes ubutumwa ku buyobozi bwayo Juve nayo ni umuhanga cyane reka mbaze mu Felicite kuko ubutumwa bwe bwangezeho hari umuvandimwe yabuhaye ko azegura ruko amaze gutsinda gasogi ntekereza ko ari uburyo bwo kugundira ubuyobozi kuko ntabwo yapfa isinzi Preza duhe ishusho rusange ufite kuri shampiyona iyi juru n'ama ekipe twita manini yose arataka shampiyona irakomeye mon frere iyi shampiyona irakomeye kurusha uko mubitekereza irakomeye pe ibyo nicyo nicyo nababwira ikipe ibona amanota yabona rimwe yabona atatu izagishimira Imana kuko ni shampiyona ikomeye pe niki cyaba itandukaniro rero itandukaniro ntekereza yuko amakipe amwe namwe ubushize yagize ibihe bibi byo kurwana no kutamanuka yiminjira amagafu no guhindura attitude y'abakinnyi imitekerereze no kumva yuko nibuje uje guhiganwa utaje gukina gusa byo gukina ntekereza yuko hari akazi wenda ubuyobozi bw'amakipe bwakoze mu gutegura abakinnyi babo kuko difference y'abakinnyi b'abanyarwanda ni nto cyane usanga ukora ikinyuranyo byose ni morale wenda uburyo baganirizwa uburyo bategurwa nicyo gikora difference nabo ubundi abakinnyi hafi ya bose bari ku rwego rumwe president ikibazo cy'amashiko mu minsi ishize twabonye Malipan usa nkaho wenda atari mu mirimo neza nk'abagenzi be ariko umunsi wabona ko umukinnyi ugize uruhare mu gutsinda ibitego no Malipango ni umukinnyi mwiza icyo ni ikintu ntago arajya mu bihe bye neza ariko uko agenda atsinda confidence irazamuka ntekereza ko Malipango ni umukinnyi mwiza uzafasha abagenzi be ariko nanone ntekereza yuko kugeza uno munsi aracyakeneye kuko yari amaze igihe kinini adakina akeneye kurushaho kwiyumva ko yasubiye mu bihe bye byiza ariko ibintu bizakora nari negereye hariya hafi ku muryango numva abakinnyi basa naho bishimye ku buryo burenze umenye hari akantu mwaba no ni ibisanzwe reka nkubwire no iyi match ya Kiyovu ni match y'abakinnyi niba abakinnyi badashobora gutsinda Kiyovu nk'ibisanzwe nk'uko ari umuco wacu ntekereza ko byaba ari ikibazo kuri bo yes murakoze